Yesu, ndaje maze uncire umuzi nduhuke. Yesu, ndaje maze undengere kuko ndemerewe n'imitwaro. Yezu ncira umuzi ndarembye, Yezu ncira umuzi ndarembye, ndaremerewe ngwino undengere unandinde, ndanze rwose ndarembera, ndinda none ndi n'uwawe. Kuko wa muzi uranshinze, ndavuga wa muzi w'ibyaha, wa wundi nagize ibanga. Yezu ncira umuzi ndarembye, Yezu ncira umuzi ndarembye, za nzangano ziri ubwawe ziranzinga nkabura uko nza, abanzi neza baranzengereza nkazunga, n'ibyuma bikampunga, za nzikazi ziri iwawe ziranzinga zikanzika. Mpora mpunyagira ngo ushaka mpishe wa muzi w'ibyaha, ariko ndaje nkugana wese ngo maze umpumurize mpumuke. Yezu ncira umuzi ndarembye, Yezu ncira umuzi ndarembye, warancunguye ibyo ndabizi, nicuza ibyo wawumpaye, maze ibyaha biranjisha binancengeza umuzi wabyo, ariko byinshi nkabigutura, maze wa muzi nkawucyura. Yezu ncira umuzi ndarembye, Yezu ncira umuzi ndarembye, hari rwa rugo wampaye, kubera ibyaha nakoze kenshi, rwose Yezu rurancitse, narindagiye mbireba, Yezu ndinda uburyo njye ntazi, none wa muzi ndawubonye, wanzingiye mu burara. Yezu ndaje maze unduhure. Yezu ncira umuzi ndarembye, Yezu ncira umuzi ndarembye, amashitani uhora unarwanya, njyewe iwanjye aranahataha, ariko ushaka gukiza abantu n'umuryango ukawuhora, yarandembeje ubu ndarembye, rwose ibyaha n'umuzi wabyo birandembeje bindenze, nkugana kenshi mvuga dukeya, maze ibanga ubwo nkaricyura. Ndavuga wa muzi nababwiye, ariko ndanze dore ndaje, ndaremerewe bindenze, ndagusanze maze undengere, ndagusonzeye ndinda rwose, dore ndaje nkugana wese. Yezu mwiza ushobora byose, Yezu ncira umuzi ndarembye, Yezu ncira umuzi ndarembye, ingeso nyinshi ubu ndazihetse, isengesho ndariririmba ngo batavumbura ingeso zanjye, ariko Yezu reka ngushime, ufite ibanga ugirira abawe, warandengeye ibyo ndabizi, ndimo ngutinya ngurora hose, niyo mbeshya ngo ububireba, ni nayo mpamvu ngarutse wese, ngo maze urandure umuzi ndebe, kandi numve uko unshaka, amaso yanjye n'amatwi yanjye ndayagutuye, ngo maze umpumurize mpumuke. Yezu ncira umuzi ndarembye, Yezu ncira umuzi ndarembye, hari roho wawe utuma ntatuza, ngo ntatuze aho udashaka, hazantuza iyo mu nyenga. Burya wa muzi aba awureba, ahora nkangura ngo mbe maso, maze ndandure umuzi nk'uwo, ariko Yezu mba mfite ubwoba, kuko nasezeranye ntabizi. Yezu ncira umuzi ndarembye, Yezu ncira umuzi ndarembye, Yezu mwana wanjye nkumaze ubwoba, genda urandure umuzi nk'uwo, niwe ukingiriza ibyo ntanga, ni nk'urugi ruba rufunze, genda urandure umuzi wawe, maze wongere uremwe neza, wibereho mu mutuzo, mwana wanjye niko mbishaka, maze rya joro nababwiye muzaritahe maze mutuze. Ibyishimo by'umutima nyakuri biba inyuma gato y'umuzi w'icyaha. Nimugire amahoro, mwari kumwe n'umuvandimwe wanyu Minani Froduwari. Yezu, ndaje, ndaje Nyagasani.